Yes, nkuko bisanzwe nubwo ni bisanzwe rwose turagarutse muri wa mwanya mukunda muri benshi cyane umwanya ro twise update time aho tuba tugenda tuba updatinga tubagezo amakuru agezweho ariko nubwo ni bisanzwe tuka tugenda twibanda hano muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tutibagiro n'abambari bacyo, harimo imitwe yitwaje intwaro izwi ku izina rya FDLR abazarendo, hakaba harimo imitwe nka za SADC mu butumwa bise ngo ni SAMIDRC, hanyuma abamilisene nabo ntago bigeze batangwa, tutibagiye kandi n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi FDNB. Hanyuma muri aya masaha cyangwa se kuri iki gicamunsi turi ku munsi wo kuwa gatatu, turi tariki 16 z'ukwezi kwa 2024, turagarutse kugira ngo n'ubundi twiganirire ku bikomeje kubera hariya, ariko tukaza no kugaruka ahantu bita mu kibira mw'abantu mwe, ibintu byakomeje kugenda bifata indi ntera, aho imirambo ikomeje kugenda yibasira uwitwa Evariste Ndayishimiye noneho ararize amarira sinamakosa ashoka ku matama, ibintu bitari bimenyerewe rwose nyuma yuko abasirikare be ibintu bitagenze neza naka na gato. Yes, ni ibintu rwose bitagendekene neza izi navuga izi FDL ndetse n'iyi FRN ndetse n'abasirikare b'u Burundi bakomeje kugenda bigabiza iri shyamba rya Kibira. Ubona ko rwose aba bacwezi babaye abacwezi bakomeje kugenda bakora ama operation atandukanye, bigatuma ndetse i Burundi bakomeza kugenda barira mu myotsi. Turava ahangaha rero ntago rero turibanda cyane kuko naho turava turi kwinaga ahangaha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, naho muri territoire ya Masisi none yaba ari ko azarendo ndetse na FDLR ntabwo bari gucana waka. Ese impamvu ni iyihe? Ibi nabyo turaza kubirebaho dore ko ibintu bikomeje kugenda bifata indi sura. Ibintu byamaze gukomera, ibintu biri gufata indi ntera, agatoki ku kandi, guhonda agatoki ku kandi, kunyeshamba zigiye zitandukanye by'umwihariko iza FDLR mu by'ukuri. Ibintu byamaze gufata indi ntera, FDLR mu by'ukuri bati uko byaba kose noneho kera kabe turaza gutangiza ibitero ku gihugu cy'u Rwanda. Ese ibi bintu barabihera he ko tureba mu by'ukuri impande zose tukabona nta hantu naha namwe bashobora kuba bapfumurira baturanyiriza aba bagabo mu by'ukuri biragenda bite? Ni mu gihe mu by'ukuri no kwikura hariya byabananiye kugira ngo bakwideplasa bitewe n'uburyo ki M23 ibamereye nabi kwirirwa ibahigisha uruhindu. Ni generali Ngaruye Bodwe muri Rucuro, uyu mugabo yakamejeje n'ubu ngubu tuvugana isasu rimeze nabi, yavuze ati nje icyitwa igikoresho cyose mukizane mugishyire hafi yanjye, ubundi noneho nje mundekere izi FDL zigeze karakajya he. Arimo kubarasa, nongere nsubiremo ngo arimo kubarasa ivumbi ryatumutse. Na makuru tugiye kubagezaho muri iki gicamunsi, icyo usabwa niba udukurikira ari ubwa mbere utarusanzwe udukurikira, ni ugukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, hanyuma ubundi noneho mu by'ukuri wazajya uhagera cyangwa se twazajya dushyira ikiganiro ukabona inkuru mu b'imbere. Hanyuma no kubamaze kubikora mwese turabashimiye cyane, kudeshapo rwose kuri mwewe muraba gaciro hano kuri Gen Official. Reka tubabwire ngo ikaze seramako twakwinjira twihuse cyane, ndabizi ko abantu bamaze kubimenyera muri update time muri amasaha tuba twivugira ibintu bijyanye n'imirwano gusa. Kubw'ibyo rero reka duhere hano mu by'ukuri hafi na za Kabizo, ibintu ntago byari byoroshye, imirwano yabyutse ivuze ubuhuha. Yes, muri Kabizo naho rwose imirwano yabyutse ivuze ubuhuha. Ni mu gihe rwose iyi mitwe ikomeje kugenda igaragara mwabiri yabice, ubwo turavuga iyi SMC yo kwandaruhutse domi ndetse n'abasirikare bo kwambitezi bagabye ibitero biremereye cyane ahangaha za Gatovu, nuva ngo bari baturutse mu bice bigiye bitandukanye harimo za Mashango, za Kasoko, yewe no mu bindi bice bigiye bitandukanye izi nyeshyamba zigiye zibamo. Ibintu rero ntago byaje kuzigendekera neza dore yuko M23 na n'ubu ngubu ngibamereye nabi cyane, dore yuko mwabira bica rwose FDL kugira ngo zizavemo byakomeje kugenda bigorana, byatumye rero M23 nayo ikoresha imbaraga zayo zose
kugira ngo irebe uko yahangana n'izi imitwe ikomeje kugenda igaragara hariya ni nyuma yuko rwose izinyeshyamba ubwo ndavuga izi SMC ndetse n'izinyatura zo kwambitezi mwabura buce hari ubuce bwose zamaze kwigarura ndetse zamaze kuzoguruza ubwo nimva ngo kwigarurira no ubuce bakomeza kugenda bakorera mu rugomo M23 yaza bakirukanka yasubira inyuma bakongera bakagaruka abaturage bari hariya rero bakabasaba yuko M23 hariya yahashyira abasirikare benshi cyane ndetse wo kugenda bahangana n'izi SMC dore ko ngo roko defense bahashyize rwose ntambaraga zifite zo guhangana n'izi FDR ndetse n'izi SMC ziri muri ibi bice ni mu gihe abaturage mu bice bigiye bitandukanye usanga ngo rimwe na rimwe banga gutembera kubera babazi yuko mu masaha amwe namwe bashobora guhura n'izi SMC zikaba zabakorera ibikorwa by'urugomo ndetse no kubambura muri rusange ahangara rongo muri Gatovu akaba ariho rwose amasasu yabyukiye menshi cyane rwose abaturage benshi bagenda ari no guhunga bava muri ibice biri kugenda biberamwo imirwano nyuma yuko izi SMC zikomeje kugenda ziyenza kuri M23 ndetse zisa nkaho zishaka kwikora mu jisho ariko bikanarangira nyine M23 bakubise nubwo banze kuva kwizima nubwo bamuze kurambika intwaro muri rusange fight bivuge neza ni imirwano yaramutse muri iki gitondo mu byukuri aba bagabo bifuzaga kuvira indimwe kuri General Bodwe ngaruye Bodwe watangije ibikorwa by'intambara cyangwa se ibikorwa byo guhumba IFDR n'ubundi hano muri rucuro by'umwe ariko hano muri Kabizo ababizi neza hano muri Kabizo twarabibabwiye ko hano muri Kabizo nagace mu byukuri kari hafi cyane n'ahantu bitango ni imurimbi ikabizo burya ni hafi cyane na za murimbi aha murimbi rero hari defense ya M23 hari ibirindiro bya M23 ndetse ngo izi FDR ndetse n'ababazarendo izi SMC waruvuze mu byukuri ngo bakaba ari bafite amakuru ko ariho General Bodwe ari hanyuma ngo bikoze hirya no hino ngo niyo nkabayikwe kubere baravuga bati muze tujye kwataka tureko nono kera kabaye M23 twayikora munda ariko icyo nakubwira cyo iyi mirwano cyangwa se uru rugamba rw'uyu munsi mu byukuri aba bazareno cyangwa se izi FDR n'aba basemusi ntabwo bafite amakuru nta makuru bari bafite kuri uyu mugabo mu byukuri bari bisukiriye kuko abamuzi baramuzi bari ku iyo ruhinda za kuba hari akiriho yari kuza kubabwira amateka y'ukuntu mu byukuri yamukubita hano mu musozi wa Zabuguri iyo baza kuba afite telefone y'umugabo bita Inkodose Inkodose nayo ni umwe mu basirikare bakomeye ba FDR wari umaze igihe aryamye mu nzu hano muri Mushaki ndetse bakabana baza abantu bahibu bagahamagara bakavuga batereka tubaze na Hibu Special Force uko bimeze amateka y'umugabo ntekereza ko batari gutinyuka kuvuga ngo bagiye kwataka mu byukuri uyu mugabo General cyangwa se Bodwe iyo baza ko bafite bamwe mu bantu bagukoresha zino ndege za drone mu kurasa cyangwa se bagiye bahigisha abayobozi indege za drone yari kubabwira ati mu byukuri uyu mugabo twa indege cyangwa se drone yamaze kubufata amafoto tumubona kahari twohereza jeyo indi drone mu masegonda atarenza ngo tujye ngo ijye kumurasa turamubura i drone iramubura neza ntabwo bari kurinda bajyaho ngo bavuge ngo bagiye mu byukuri kuvuga ngo bagiye kwihisukira uyu mugabo Bodwe ubu tuvugana nk'uko arubikomojeho aba SMC ndetse n'aba FDR ngo bajye bitwaje ibikoresho ngo bya bikoresho byo bahumekesha ku mwuka wabo wa nyuma bafite ngo byose bari babimanuye ariko ikintu gitangaje sinamako nubungubu ngo abahumetse bari guhumekera mu kwa nk'umuserebanya umugano wa mutaramu kuko ngo babashwiragije babirukankishije mu byukuri babakiriye nabi kubera bitewe n'uko ngo hari buriya sinamakosa b'abasirikare muzajye mubumva mu batinyi bakunze General Official buriya aba basirikare abafite abasirikare batarenze icumi beza babandi babiyahuzi babandi barwana nk'abasamurayi
babasirikara bari kumwe nabo akaryama akaba yagoheka agasinzira akavuga tubwo ndyamye abasirikare bara niyo baba babira abandi bakaryama bakaruhuka ababiri bakora igikorwa ukagira ngo ni amabato yabikoze niyo mpamvu icitwa ambush guteguye umugabo ambush bene abasirikare ni mission impossible cyangwa se ni ikintu kitajya gikunda bitewe nuko uragerageza gutega ugasanga nubundi bitewe n'ubuhanga bwabo baba bari kumwe nawe ndetse nubwe ugasanga mu byukuri uteze ziravamo ntago bije kubakundira abo bagabo kuko ndimo ndakira makuru avuga ko mu byukuri ngo abagera muri batandatu bahasize ubuzima ndetse ngo abagera muri batanu bafatwa amatekwa urumva 11 bamaze gusigara hariya already kandi n'ubu ngo baracyarimo barabatibikana babirukana bari bubirukankaho isasu rimo riravuza ubasina makosa urumva ko hariya rwose ntabwo ibintu byaje kuborohera nakana gatoya urumva ko baje nta makuru bafite bitewe nuko baje ameze nk'abiyahuzi kandi tuzi ko n'ubutasi bwabo n'ubwa hafi ya ntabwo ubona yuko ariyo mpamvu baje nta makuru ahagije bafite kuri uyu mugabo nyuma yuko bari bazi yuko bagiye rwose kumugabaho ibitero simusiga ndetse ko bari bipanze akazi bazi yuko ibyo bagiye gukora ari ibintu bishobora kwandikwa rwose mu majenda bakavuga ko zira semuse zo kwa domi ndetse n'izinyatura zo kwambitezi hari ikintu gikomeye zakoze muri iyi territoire ya Rucuru muri make bivuge neza ubisubiremo ntabwo bari bazi ibyo bagiyemo ariko ntekereza ko muri amasaha ubegera ukabaza bagusobanurira abayirokotse inkomere n'iki bakubwira bati nono kirakabaye iyi M23 cyangwa se uyu bodwe ibyo twamaze kubimenya muri rusange ntabwo ari aha gusa hari kubera imirwano kuko twabwiye tuti twe muri aya masaha ubundi muri update time nimwumva tuvuze ngo ni update time muzajye mumenya ko ibintu byamaze kuba ibindi ubu tuvugana mu byukuri iyitwa Red Tabara nayo mu byukuri barimo barayahagiza n'imirwano ikomeye cyane ngira ngo no tugarukeho bagana Captain Sinamakosa iyi mirwano nayo ntabwo twagenda tutayivuzeho muri amasaha yes Red Tabara rwose nayo ntabwo yorohewe naka na gato hano imbe babyera rwose mu byumve yuko itorohewe bitewe n'ibitero iri kugabwaho rwose ibitero simusiga muri rusange dore yuko rwose hariya navuga ngo imbonera kure yewe n'abafatanya bikorwa ba FARDC bose bagabye ibitero kuri uyu mutwe ubona yuko uyu mutwe nawo urageraniwe ku rwego rwo hejuru umutwe wa Red Tabara ugabweho ibitero bikaze mu ahantu hagiye hatandukanye umutwe wa Red Tabara wagabweho ibitero bikaze mu bibandu mu bibunda mibunda ahangaha mibunda ngo niho Red Tabara yari isanzwe iba mu masaha y'ijoro ryakeye rishyira ku munsi wa gatatu tariki ya 16 z'ukwezi kwa 2024 ingabo z'u Burundi zo mu itsinda rya Tafoke hamwe n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zagabye ibitero bikaze ku nyeshyamba za Red Tabara zirwanya ubutegetsi bw'i Burundi mu bice byo muri sekitere ya Itombwe agace karimo ibirindiro bya Red Tabara ingabo z'u Burundi n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zaraye ubwo ni FARDC na FDN zarazigabyemo igitero ni akitwa Kabirukwa ni mu gace kitwa Kabirukwa gaherereye muri groupe ma ya gaherereye muri groupe ma ya bisimu ya bisimu ya was ya bisumanyoka muri groupe ma ya basimu nyaka muri sektere ya Itombwe territoire ya Mwenga ahazwi kandi ku izina rya Mibunda ubundi sina makosa utarinze wajya kure hari ikintu abantu batangiye kwibaza kuko i Red Tabara bari kwigabaho ibitero cyane kandi Red Tabara nubwo ari kwigabaho ibitero usibye bya bitero mu minsi yafishize yigeze kugira icya igaba
igaba hano ku ngabo hano mu gihugu cy'u Burundi mu byukuri ntabwo ereditabara yari heruka kuba yasimbukirana mu gihugu cy'u Burundi rero kuba bari kwigabaho ibitero bari kuyigabaho ibitero ereditabara nayo irasabwa nibura kugira ngo igaragarize igisirikare cyangwa se Repubulika igihugu cy'u Burundi ibagaragarize ko ihari kugira ngo mu byukuri bateye gukomeza kwimenyera ikigomba gukora rero niki nuko nayo igomba kugira ute igatangira kwataka hano mu gihugu cy'u Burundi naho nitataka rwose birayigora barakomeza bayicaneho umuriro kugeza igihe ishobora kuzaburaho itorongerera ikanashiduka batagararanye banasenyutse ubwo se zimbaragira zifite yazigira kugaba igitero rega kugaba igitero niyo wajya ukarasa amasasa 35 ubu kigabye ubuhunga bagije ukongera ukiru nimba byageze igihe navuga abasirikare ba Burundi ndetse n'aba FARDC bari kugera igihe babasanga no mu birindiro barimo ubwo mwanya no kwitegura kugira ngo bajye kugaba igitero ku Burundi urumva uwo mwanya koko bawubona nibagenda baze bagende babakurikiye ntago izo mbaraga bazibona burya fayite umuntu wagusanze mu birindiro byaba yagusuzuguye aba yagusuzuguye ubona ko ireditabara yo fighter ntabwo iyorohewe naka na gatoya ni mujye ariko iyo biba bitatwirwaneho nayo ngiye kugibireba kabati muhangane sha ati kuko ngo ni ireditabara yari yarabazengereje ireditabara yari yarazengereje twirwane ngo yari yarabazengereje ngo mbese inka zabo hari ireditabara yarazirira zikekagura ariyo mpamvu ngo buriya nubwo ngo ireditabara yakubitwa ibingana iki iyo bitatwirwaneho rwose ngiba yumva yagenda ikabafasha nuko usanga bose arabanzi bayo nguko rero ngayo ibyare ditabara ngibyo ibyare ditabara rero muri Kivu ya Majyepfo ariko naho ntabwo yorohewe naka na gatoya nyuma yuko avuye Burundi igasohorera hariya rwose muri territoire ya za muri territoire ya ahangaza batubye ko ari zatombwe muri groupe matombwe ubona ko mwabira bice rwose ubona yuko yahungiyemo nayo ntabwo yorohewe nyuma yuko ariko yazamukaga na harazaminembwe kagigenda ikora ibikorwa by'urugomo ubu ngubu noneho bya bikorwa by'urugomo ntaho kubikorera kuko irageraniwe navuga yuko uburundi rwose ngo bwafashe hasi no hejuru kugira ngo buhangane rwose n'izinyeshyamba zigize akara kajyahe ni mugihe na FRDC nayo iri kuvuga ati natwe turabafasha rwose kuko namwe mujya mudufasha guhangana na 23 ati rero natwe ntago twabatererana mu gihe mwaba muhanganye n'uyu mutwe wa Red Tabara ukomeje kugenda wigamba ko ushobora kuzigarurira ubutegetsi hano mu gihugu cy'u Burundi ngayo nguko rero ngibi bya Red Tabara muri Kivu turava mu nkuru imwe y'imirwano duhita twinjira mu yindi ubu none reka tugaruke ku mirwano yahanganishije Wazalendo ndetse na FDLR ariko none bikaba byabaye nko gusubiranamo nyuma yuko hari cyo bataje kumvikanaho n'ubundi nubwo basanzwe bakorana hano mu byukuri muri imirwano bakomeje guhanganamo na M23 bari kurwana ku ruhande rw'ubutegetsi bw'ikishyasa iyi Wazalendo ndetse na FDLR bakaba bageze gutya basubiranamo sina makosa yes izi Wazalendo navuga zo kwa Colonel Yves ndetse nizo kwa Colonel Kagiri yo kwangeraho na pariko zo kwa Ntwari ubona ko bakomeje kugenda basubiranamo na FDLR hariya nyuma yuko mu masaha y'igitondo ariho nababye ku FDLR zagize gutya rwose zitwika amazu y'abaturage atari makeya ahangaha rwose za miyanja aho rero ngo batwitsemo n'amazu y'imiryango ya bamwe mu basirikare baba muri Wazalendo byatumye ngo birakaza izi Wazalendo cyangwa se izi nyatura zikomeje kugenda zigaragara mwabira bice byatumye rero ngo izi nyatura zirakara cyane zivuga yuko rwose niba abaturage barahunze ntabwo izi FDL zakagombye kuba zafata amazu yabo ngo ziyatwike bitewe nuko bahunze nyuma yuko ngo rwose aba bagiye bahunga bafite imiryango imwe n'imwe igenda iba mu kiswe Wazalendo ariko usanga bo nyine ari ibintu by'ikiryango ubona rero ko navuga ko FDL yabaye nka nyirabukorikori buzikoraho ubona ko yabikoze zikiri gukora ibintu byiza ariko baje kuyigarama ubwo ndavuga izi Wazalendo rero ngo zikaba zaturutse ahangaha ubwo ndavuga za hembe ubwo nizo kwa Kagiri izo kwa Yves zituruka ahangaha za busakirwa ngo bamanuka bamanuka bajya kugaba igitero kuri zi FDL ziri mu yanja ndetse n'iziri rubizo nyuma yuko ibikorwa ngo bakoze batigeze babyishimira naka na gatoya bitewe n'amazungu ya bene wabo bagiye batwika bavuga yuko rwose bahungiye ku mwanzi
uravuga kuri M23. Ngakaba ari mirwano rero ikomeje kugenda igaragara hariya ndetse abaturage benshi bakaba bahariya rwose bakomeje kugenda bahunga ubwo ndavuga abaturage ba Zamiyanja bakomeje kugenda bahunga bitewe n'iyi mirwano yatangiye rwose mu masaha y'isatano z'amanywa nyuma y'igikorwa rwose navuga cyo FDL yari imaze gukora ibintu rero byatumye rwose abaturage bahariya benshi ngo bagenda bahunga ubona ko wazarendo nabo barakaye rwose bisize insenda bavuga ati FDL ntabwo rwose turaza kuba twumvikana bitewe nibyo mwakoze ati ibintu mwakoze ntabwo bikwiriye nta nubwo byakagumbye no kuba byanavugwa ndetse byanagaragara kuko aya mazu ntabwo ari cyo kibazo ahubwo wende kibazo nabo turwana nabo ati kandi niba wenda abo barahungiye iyo M23 wiri ntabwo twahita tuvuga yuko arabanzi kandi tuzi ko arabavandimwe nubwo bahunze umutekano muke wagiye ugaragara muri bice ngaye nguko rero imirwano iracyakomeje kugeza mu masafa itango ntabwo baratuza FDL kugeza isaha ngo bari kuzihigisha uruhindu dore ko iyo narebye effective nini hariya wazarendo nibe benshi gusumbye FDL ziri mwabira bice ya nguko rero aba bazarendo rero bakabageze gutya bagasubiranamo urumva ko ni ibintu bitari byoroshye naka na gato hanyuma igoma naho ngo indege yongeye gutangira zangendo zayo zo gusuka abasirikare ariko bano basirikare bakirangiza ikosi barimo guturuka rwo nubundi iyo ngo zakatanga bakazanwa mu byukuri hano muri uyu mugi wa Goma. Yes ni rwose amakuru dukesha drone zacu zihariya mu mugi wa Goma bivuga ko zandege zongiye kugira ute zongiye kubura zizana abasirikare zibakura mu bice bijye bitandukanye zibazana hano muri uyu mugi wa Goma ni muri bwa buryo bwo kubegereza urugamba. Yes harimo muri abasirikare ngo harimo ngo na abasirikare bato bato babandi bakirangize kose vuba aho mu byukuri biri kuva ko ngo abasore benshi rubone ngo basanzwe ngo bari bavuka hano bamwe n'abanyamasesa bari ni za rucuro baramaze iminsi ari gutorezwa hano muri Katanga mu rwego rwo kwitegura urugamba ngo bakaba noneho bongeye rwose gutangira kubakoraho kugira ngo baze mu byukuri bafatikanye cyangwa se bisunge M23 mu guhangana na M23 hano muri Kivamba Jyaruguru donc babazanye ngo bafashe bagenzi babo binjire mu rugamba dore ko ari n'abasore rwose ngo bavuka hano muri za Masese na Rucuro urumva ko baje kurwaniraho bazi gusa twamaze kumenya ko aba basore akenshi bakunze kugera ari abagahita bigera muri M23 aye birumvikana bakagera rwose agahita batoroka FARDC bakigira reportinga muri M23 Yes bakiripotinga muri M23 dore kuba banakuwe ahantu kure cyane bagira hariya rwose bakavuga ati ibijyanye no kurwana ntabwo turwanira ibi abantu uruhande rudafite icyerekezo atabwo reka twigire muri M23 tubona ifite ibyirwanira kandi ifite ibyiharanira kurusha uko FRDC irwana nyamara ibyo tubona irwanira ntabyo tubona ubona rero kubazana hariya nibyo ariko no kugira ngo bagire icyo bakora ni ikindi ubwo reka dutegereze tore yuko wenda hari cyo barakora gitandukanye n'icyo abo basanze batakoze FDL rero fighter nyuma yuko bagejejwe hari ya zakatanga batangiye kubashyira mu bigo nyuma yuko abaturage bisize insenda bari karungo bavuga yuko umu FDL bazajya babona ari gutambatamba hirya no hino cyangwa makaritiye uyu nganga bakatange bazajya bamurisha ubugari ye ngo bazajya bamurisha ubugari ukubeshe kuko abakatange bavuze ngo niba intara ya Kivu y'Amajyaruguru yarabuze umutekano ni hejuru izi FDL ati rero nimba muri FRD nimba leta ya Kinshasa itangiye kubazana na muri Katanga ni imirwano bari kugira ute bari kubakururira ati rero izi FDL nibyo mwazizanye ariko mujye muziriza mu bigo byanyu bya gisirikare ntizizigere zitambatamba hariya hirya no hino kuko ngo tuzafata ari gutambatamba mu makaritiye uyazahura n'uruva gusenya izi FDL ntitwavuga yuko twavuga ngo bazihungishije nyamara ahubwo bazigemuye nabyo byashoboka kuko bakatangiye bisize insenda he ejo ntiyango ejo bundi ntibigutungure dutangiye kumva bamwe bivuganye kuko ngo bavuze ngo kuki mubura kubajyana iwabo mukabazana muri Katanga muri Katanga ni iwabo iki kintu ntago ntibafite ukuri kuri rwose kumvikana bari kubabwira ngo niba u Rwanda ariko babyati nyamuneka izo FDL mwazi byara zigataha
mukamuri kwanga kubacyura mu Rwanda mukamuri kubajyana muri katanga ibintu muri gukora birafatika bikabacanga bikayoberana ngo rero bamwe navuga mu ba abo bita ba chef putimye cyangwa se navuga aba abayobozi ariko bashingiye ku bwami hari abita ba chef putimye bavuze yuko rwose ibi bintu ngo badashobora kubyihanganira kubona FDL batangiye kuzihungisha bazijyana muri Katanga nyamara ngo ikatanga ni ahantu hazwiho kuba hatagira imirwano na ahantu hatazwiho inyeshyamba zibangamira umutekano w'abaturage ati rero ibi ngibi batangiye kubyara gisegeti ngabajyane za Kasai yaturuka urumva nkabajyane wabo za Kasai naho rwose araza rubumbashi abakure kuko nta mutekano bazigera bahagirira urumva ko abaturage bisize insenda ako nge nkabumva niba gisegeta byirwa ngo izo FDL zicyure zitahe wabo mu Rwanda ukazijyana muri Katanga ubuzijyanye hehe ati rero twebwe nta kindi twakora kuko ntago twa impoza leta atariko niyo yayo bazajya basohoka mu kigo ntago bazajya bagaruka urumva aho batangiye no gushyira kuri Katumbi ngo zirantwara burya ni ibintu bashatse kumuhimbira urumva ngo ira modoka ntabwo yariye ngahubwo ngo bashakaga kumusiga icyasha urumva bagira ngo bamusiga icyasha yuko ngo agiye kutangira ngo gushyira imbunda mu baturage kugira ngo batangire bahangane n'igisirikare cya leta urumva ariko abaturage bagava ati nimba ubuyobozi butangiye kuzana inyeshyamba hano none bukanazivanga n'igisirikare cya leta ati kubera iki none nakatumbi atahereza abaturage biwe intwaro kugira ngo bahangane n'ize FDL ubita gisegeta ari kuzana hehe mwaziriya ntara urumva ubona ko rero abakatangira rwose bariye karungu rwose bisize insenda bavuga ati ibintu gisegeti none hadukoreye nishano nabajyane wabo rwose muri za Kasai naho twebwe hano nta kibazo cy'umutekano dufite nta n'ikibazo rwose n'iki na kimwe mu bijyanye n'ibya gisirikare dufite ati rero nabakura hangaha mu gihe baguma hangaha fighter izi FDL zishobora guhura n'uruva gusera izi FDL zishobora kuba arizo zibirenganiramo bitewe n'iki bitewe n'uko bashobora kuzimerera nabi hanyuma rosi n'amakosa rwa rugamba rwabaye muri sake ku munsi wejo turi muri update nimugoroba twibazaga ngo ese ibyo rugamba bimeze bite amakuru naje kumenya n'uko ngo izi FDL ngo buri yahahandi za Rutobo arije ni twavuze ni Rutobogo ngo hari birindiro ngo M23 yahasenye bya Wazarendo ku munsi wejo irangije nyine yiberaho ubundi ngo M23 naje kumenya amakuru ngo ko ifite bice bijye bitandukanye by'ino bya imitwe igitandukanye aho ngo hari ngo abitwa ngo uduca bumune mu 23 harabitwa uduca rwose ngo bagenda bagakubita bagahita bagenda ribake cyane bakataka nk'antu bagakubita rimwe bagakubita nk'agaca nyine bagahita bikomereza rero mu byukuri niyo mpamvu uri kumva bari kugira gutya akagenda bagasenya utwo tu defense ukibaza aho banyuze bikakuyobera bamara gusenya bagahita bagira bate bakongera bagahita bikomereza indi nkuru ndagira ngo duhite twerekeza twongere tugaruka hano n'ubundi muri hano mu rya kibira aho ubu tuvugana imibare y'abapfuye ikomeje kugenda izamuka irimo kugenda itumagira sinzi uko mu byukuri bizagenda byatumye ngo witwa Neva none ngo agahinda kamwica agahinda afite karenze ako yigeze agira aho mukanya nahoze mbona kwa ngo bararenga 300 nakuzamura abamaze kuba bagaragara ko bishwe n'ubundi muri operation yabaye ku munsi wo kuwa mbere ubwo rero turimo turakurikirana ngo turebe ese bimeze bite ariko mwabantu mwe ibintu hano hantu ntago byoroshye nakana gato hago byoroshye mbona ko rwose iri shyamba rya kibirazi rizasiga inkuru ishyamba ntago ari ryeru ishyamba rwose ubona ko rikomeje kugenda rigwamo abatari bakeya ariko se fayi buriya nk'abantu iyo babonye ibintu bibaye bayeho bwa mbere ni gute bongera kwizirika aha hantu
akarapfa akabongera karako kica nyine ngo bavuze ngo ibyabaye bwa mbere bari babyibagiwe oya bagiye gutega ubundi navuga ngo bari bagiye gukora revenge cyane cyane nabyo mu byari bibajyanye birimo bavugaga bati reka tugende tujye guhasha tujye muri gahunda zacu ariko tugende twiteguye ku buryo baramutse bongeye kugira igitero bagaba abacukweze natwe turubuze kugira gute turubuze kuwahohotera turaza kuba twabivugana ariko ntago byaje kubakundira byaje kurangira ahubwo aribo bageze gute bongeye kubakoramo ntekereza ko none irisomo bahawe ntago bazongera bazongera icyabibateye bazi byabayeho bwa mbere tuzi uburyo hariya barashwe bakaraswa bagakoresha ubushoka bagakoresha ibishoboka byose imirambo tuzi uburyo twumvaga uko imirambo yagendaga imibare yiyongera none hari ukwezi kwari kwacamora kwari guciyemo kwaburaga iminsi mike cyane ngo ukwezi guce kurangire none bari bageze igihe bumva yuko ibyo babakoreye bagiye kwihorera mu by'ukuri batanahamaze n'igihe wenda ngo bamenye ngo nabo bacukwezi baherereye mbaza nkubaze rwose kuko kumbwira ngo ugiye gutega umuntu wenda uzi ko aho ugiye kumutegera ujya gutega umuntu uzi yuko ahantu ugiye kumutegera asanzwe ntaho ari ashobora kuzahagera mu gihe runaka akazahagusanga none iri shyamba abacukwezi birirwa baryogoga urumva kumva rero ngo ugiye kuri bategeramo ahubwo ugeramo bari kugira ute bari kukureba byaramo bakureba bakureba neza cyane ibintu biri gupanga ngo urakora ngo uragira ute uragira ute byose baba bikurikirana birangira umutego wateze ariwo ugize ute ariwo ushibukanye ubona yuko rero njye navuga ko bahubutse na nisaha kugira ngo mbivuge neza iri shyamba bashaka barizibukira kuko ndabona iri shyamba rwose ryarababereye ribi ku ruhande rwabo kuko abacukwezi rwose babaye abacukwezi kuko turumva ngo babivuganye tukumva operation ngo yakozwe irarangira tukibaza uburyo yakozwemo buri wese agatungurwa ubwo rero si impamya ni wari kubisobanura mu gitondo ngo ni abantu bagukubita ariko ngo ntumenye aho bava n'aho bajya urumva ibaze rero umuntu ugukubita utamenye ngo yaturutse he ntumenye ngo arenganye he uyu muntu burya no kugira ngo uramutega se wamenye uramutegeraye ni ikibazo ntabwo wamenya uramutegera ariyo mpamvu navuga yuko rero abasirikare ba FDL ndetse n'izi FLN yewe tutibagiwe n'abasirikare b'u Burundi iri shyamba rikomeje kubabera ribi kuko ibyo bari kwitega si ibyo bari kubona RDC rero ngo iravuga ko u Rwanda ruyibera imbogamizi yo kugera ku iterambere by'umwihariko rigezweho nibyatangajwe n'umukuru wa Sena Bwana Samaru Konde aho yatangaje ko igihugu cye kidateganya umusanzu cyifuza mu guteza imbere ubuhanga bugezweho Donc ngo u Rwanda ngo mu byukuri ngo Repubulika ya Demokarasi ngo ntigitegereje ngo ibintu bijyanye n'umusanzu ntabwo ujye uboneka nk'uko kibyifuza kugira ngo gikore iki gikore ibikorwa by'iterambere by'igihugu nk'uko bakomeza kugenda babivuga ubwo buhanga ngo babwita ngo ni artificial intelligence ibiro akaba bivuze ngo mu nama y'ihuriro ry'abagize inteko zishinga amategeko ku isi irimo kubera i Geneve mu Swisi ku wa mbere nibwo Samuel Konde yavuze ko ibyo igihugu cye kirimo gukora mu guteza imbere ikoranabuhanga rya none u Rwanda ni imbogamizi
kuri iki gihugu cyangwa se muri izo nzira by'ibyo baba bakeneye gukora. Ahanini muri iyi nama, ahanini muri iyi nama rusange y'iri huriro, ibiganiro birimo kwibanda, birimo kwibanda ku gukoresha siyanse, barimo kwibanda mu byo gukoresha siyanse tekinoloji no guhanga ibishya mu gutegura ahazaza hafite amahoro kurushaho. Samara Konde yavuze ko igihugu cye gishinzwe igihugu cye gishyize imbere ibikorwa n'ubufatanye butanga inyungu mu guteza imbere siyanse na tekinoloji na artificial intelligence, kuko bitanga amahirwe akomeye yo kurema ubukungu. Ibyo rongo nibyo mu byukuri igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gitejwe inkeke nabyo, cyangwa se aribyo kirangamiye mu gukora ibyo kirangamiye gukora. Yanavuze ko kuva Perezida Felix Tshisekedi yagera ku ngoma, leta yafashe ingamba nyinshi zo guteza imbere ibyo bikorwa by'ikoranabuhanga, birimo gushinga ikigega giteza imbere siyanse ikoranabuhanga no guhanga ibishya. Bagana rero Samara Konde yakomeje avuga ko ibyo guhanga, Samara Konde yakomeje avuga ko ibyo guhungabanya umutekano n'ubushotoranyi bw'u Rwanda bimaze imyaka 30 mu gihugu cye, nyuma yaje gusaba ko abagize iri huriro gushyigikira umushinga w'umwanzuro w'iki kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kurundi ruhande u Rwanda ruhakana ibyo RDC irushinja. Urumva ko abagabo cyangwa se mu by'ukuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kugenda irahuriraho amakara ashushe igihugu cy'u Rwanda, bagira gutya rwose bakivugira ibyo babonye bakabashinja cyangwa se bakabibashyira ku mutwe sina makosa. Yes, urumva yuko rwose Kongo ikomeje kugenda ishinja u Rwanda byinshi cyane rwose, ubona ko ibihugu kugira ngo bizicare rwose bishyikirane bongere babe bamwe, imihahiranire yongere ibe nk'uko ari imeze, bongere mbese babane nk'uko navuga byari bisanzwe. Bizagenda bigorana mu gihe iyi mitwe, ubwo navuga M23 ndetse na FDLR igihe zikiri ahangaha muri Congo, ubona ko fayita bizakomeza kugenda bigorana, kuko usanga ba nyirabayazana bose n'uyu mutwe wa FDLR ndetse n'umutwe wa M23. Ubona ko rwose bigaragara ko ariho izingiro ry'ikibazo kiri, ubona ko n'ibihugu byo rwose bidacana waka bitewe n'iyi mitwe ibahariya muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Wumva ko rero bitiyoroheje uko yaba ari Kongo yaba ari u Rwanda, bakomeza kugenda bitana ba mwana bitewe n'ibyo baganira ariko ntibabe babishyira mu bikorwa. Ukabumva Kongo rero ko bavuga kugezana n'isaha bakomeje kugenda bakomwa mu nkokora n'igihugu cy'u Rwanda, kuko batuma igihugu cy'u Rwanda gituma ngo batagera ku iterambere bifuza muri rusange. Yes, reka tuvanga rero dusimbukire tugaruke aha ngaha muri Rucuro. Hari ibyo abaturage bari gusaba umutwe wa 23 fighter, ngo barasaba ko kugira ngo umutwe wa FDLR ucike muri territoire ya Rucuro nibura hari ama operation aremera agomba gukorwa, ariko ngo akibandaho bita za Kanyangire. Namakuru dukesha drone zacu ziri hariya rwose muri territoire ya Rucuro, aho abaturage bavuga ati nibyo kandi niby'ingenzi yuko M23 iyobora kandi ikayobora neza, atari ko burya ntiwayobora neza ufite abandi bagenda barwanya ibikorwa ugenda ugeraho.
Ati nibyo M23 yashwiragije FDL ndetse na Wazalendo bari bari muri bibice ariko umutekano wakomeje kugenda ubiyanga. Ati ntabwo twagaya ibyo M23 yakoze cyangwa se ngo tubirenze ingohe ariko iracyafite akazi kenshi ko gukora kugeza maginga ya. Ati biragaragara ko iyi territoire ya Rucuro ari territoire yabayemo FDL nyinshi cyane ndetse ariyo mpamvu M23 byagiye bikoma mu nkokora kuko wasangaga izi FDL zarigize abaturage ugasanga kuba higa rimwe na rimwe hari igihe batababona. Ariko icyo twisabira M23 ubu FDL aho ziri zimaze kumenyekana ndetse n'amayira zinyuramo arazwi. Ati dore nkanga hazakanyangiri na hano FDL zitaracika burundu kuko zikomeza kugenda zikora ibikorwa by'iterabwoba ndetse n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ndetse abaturage bahanga bakabukomeje kugenda barenganywa n'izi FDRR dore yuko rimwe na rimwe abafata bakabashimuta bakabasaba amafaranga y'umurengera muri rusange. Bakavuga ati rero M23 iramutse ikoze om operation haya mwa bira bice ndetse ikashyira n'abasirikare byaza koroha kuko abaturage nabo bakwicara rwose bagatuza ibijyanye navuga n'umutekano muke bakabisezerera nk'uko n'ahandi byasigaye rwose ari amateka. Bakavuga ariko ntabwo arahagusa kuko hari n'ahandi bita aho bita Marangara ndetse n'aho bita Busenene. Ati naho ni inzira zikomeye cyane FDL zinyuramo iyo zivuye za Kazaroho. Ati rero kugira ngo izi FDL zagiye za Kazaroho zitagaruka za Tongo zikagaruka za Kabizo zikagaruka za Bambo yewe no mu bindi bice ngo nuko agomba gushyira defense ahangaha Marangara bagashyira na defense ahangaha za Busenene none izi FDL ziri za Kazaroho bagasa n'abazikupiye amazi n'umuriro ntizongera kwidegembya muri ibi bice ngo dore yuko bamwe banaza aha ngaha za Tongo bagakomerezaho no mu birunga bya Nyamuragira. Ati rero M23 birasaba ngo izi nzira nazo ibimenye izifunge kugira ngo ice connection iri hagati navuga yiyi wazare yiyi FDRR ibahangaha muri za Kazaroho ndetse n'ahangaha za Kanyangiri ngo dore ko rimwe na rimwe bahanyura bari kugira ngo baze mu birunga bari kwegera bagenzi babo bakomeje kuba muri ibi birunga. Kavuga ati rero ahangaha izi nzira baramutse bazifunze abaturage nabo bashobora kuba bahumeka izi FDL ziri mu ngumu ntizibe zabona aho zijya zinyagamburira cyangwa se zijye zibona aho zikorera ibyo zishaka dore yuko muri iyi Rucuro rwose mu bice bimwe na bimwe usanga bakirimo kandi ari benshi cyane. Babamo batabamo barabamaramo. Babamo batabamo barabamaramo. Ubahaye igihe gito? Ubwo wabaha nk'igihe kingana iki? Reka tubahe igihe kingana n'ukwezi n'igice. Ukwezi n'igice nta mu FDL uzaba ukiri muriya? Dore aho nda. Muri Rucuro ashobora kuzaba barimo bakihishe. Aha, katubitega turebe tubitega amaso. Bashobora kuzabamo bakihishe nubwo bigoranye cyane nubwo ubona ko bita ngaruye bodwe rwose ngo yafashe hasi hejuru kuba ati rwose nta mwanya azaba aheze kugira ngo bitekerezeho. Mbona ko rwose ngagiye kubikurikirana kugeza igihe rwose menshoninze yuko muri territoire ya Rucuro hasigara umutekano ijana ku ijana nawe ushobora kujya ugenda rwose amasaha 24/24 atari kugenda uri gukebera cyangwa se ugenda unyura mu bigunda utinya kunyura mu mayira kugira ngo izi Wazalendo ndetse n'izi semuse n'izi FDLR babe batagukorera ibikorwa by'urugomo. Ngayo nguko rero mu Rucuro naho ntabwo ibintu byoroheje n'akana gato ariko aha mu kibaya ho biracwekere cyane. Hano mu kibaya biracwekereye ariko nubwo bicwekereye anytime bishobora guhindura isura. Yego nibyo biracwekereye n'ukuri pe. Ariko wibuke ko mu by'ukuri hariya nubwo bicwekereye ari ahantu haba bari kurebana imbona nkubone gutya habarebana amaso ku maso. Igisobanuro nuko anytime bya bindi bine igisobanuro nuko rwose anytime byahindura isura. Yes, hano mu kibaya rero murumva ko ibyo mu kibaya nabyo ntabwo byoroheje ariko se murazi FDL za hano mu kibazo ntabwo baraziherereza imyambarora n'abarayibaho n'uzi baba abandi bo bakabareka.
kombona rwose ngo bagiye gukora ibishoboka byose ku buryo ngo FDL itazongera kuvuga muri Kongo azajya avuga FDC gusa nokubesha nokubesha none nibamara se kubavanga bakabaherezana nimero matricule buzajya ivanga FDL nubwo yatuvanga ni FDL bazaba barimo ariko ari ibintu by'umurimbo n'ubundi ntacyo bivuze Yes, urumva ko rero hariya ntabwo ibintu byifashe neza. Nyuma yuko rero Red Tabara nayo ngiri guhigwa fighter, niko na Neva ngakomeje kugenda ari gusuka abasirikare za Bukavu. Ubona ko rwose ngariko nubwo ari kubasuka bajya guhiga Red Tabara ngariko impungegereza ziracyari nyinshi cyane ahangaha mu gihugu cy'u Burundi. Atarije mwa bajya bisuka ngo agiye guhiga Red Tabara. Rwose dukazajya gushiduka u Burundi byabaye ibindi bindi byabaye shambaride byashambaride nzu tare ugasanga rwose Burundi naho turi kuvuga ibindi bindi aha ngukorwe uko buryo byifashe yes nguko uko ibintu bimeze gatano kuri kagenzi kako ubwo rero ikiriho nugushimira mu byukuri abantu badukurikiye muri uyu mwanya wa update time urumva ubwo andi makuru tukaza kuyagaruka nyine masaha y'umugoroba tukaza kureba makuru ari buze kubagezwa harara nta zindi update ziri kukugeraho nshyase nta zindi update zirangeraho ariko nizirangeraho no kumanza twazi twayanyizamwe ijiri tukamanza twayasesengura tukagira tuko tukahereza umurongo ariko urumva hagize igihinduka navuga yuko rwose turahabaye isaha ku isaha dushobora kuba twayabahereza yes ubwo rero naho umuyandi masaha mu byukuri y'umugoroba mwakoze kubana natwe asan san chao